Yo broski, uyu ni B1 Promoter. Ndagarutse ngo turebere hamwe amakuru ya entertainment, turebe muri showbiz yo mu Rwanda, turebe ba bahanzi muri iyi minsi batari gukora, batari kwigaragaza. Uyu munsi reka tugaruke ku muhanzi ukomeye, umutrapper urenze, umutrapishi bita Bushali Kinyatrap. Uyu mugabo rero, nyuma yo kudukubita hit akayita Badman, akadukubita indi hit akayita Kirika, uyu mugabo amaze umwaka wose, amezi arenga 12 adasohora indirimbo. Bushali rero sinzi ikibazo yagize. Bushali ntari muri gereza, Bushali ari free, ariko nanone wagira ngo yibagiwe aho studio ziri. Mu minsi yashize niba yaragize ikibazo cy'uko Nganji bari baramufunze, ariko ntekereza ko Bushali afite amastudio menshi yagakoramo indirimbo, atari ukubera yuko Dr Nganji bari basanzwe bakorana bari baramufunze kandi baje no kumurekura.